Kubaka iwacu ni inshingano yanje iyawe. Muraho neza, murakomeye, mumeze neza? Natwe turi aho, turakomeye, tumeze neza, turashima Imana. Rero twagasaba n'ahandi ni kuri D&D TV Show, wa muryango wanyu, wa muryango wacu. Rero murakaza neza. Ngiye gukora prank barumuna banje. Hari iyo baherutse kumpuma, nankore prank ukuntu baranyahagiza koko. Rero nanjye ngiye kubabeshera. Hari amafaranga nabise mbishyurira tike, bo ntibabizi, ariko twari turi kumwe na Mwiza, uriya cousin wacu. So ni amafaranga nyine atari make nyine, ni menshi. Ngiye kubabwira ko bazi password yanjye, nibo bonyine bazi password yanjye ya. Rero ngiye kubabwira ko bazi impamvu ngiye kubabwira. Uzi gukora prank uta bamwe ngo ndababwire uwo bakuye amafaranga muri telefone yanjye ntabibasabye, usibye ko batarabikora na rimwe. Noneho kubera ko babikoze, sinkunda no kubika amafaranga kuri telefone cyane. Iyo aba ari menshi aba ari 20,000, niyo aba ari kuri momo, ariko nari nayashizeho kubera ko ngiye kubishyura tike. So rero nayakuyemo nyine ndabishurira. None rero ngiye kubabwira ko baza impamvu bagize bayakuyemo, barayihereza nyine nimero. Nta nubwo ari iyabo, nta nubwo ari ibiki, ariko ngiye kubibereka. Reka tugende twumve ukuntu bari bubyifatemo. Tugende. Bimeze bite se ko mwicaye hanze? Tugiye kugenda, tugiye gusubira. Hari ibintu bya mama tugiye gukora. Fata hehe? Sawe. Ntabwo ari mu mujyi nawe. Nyabugogo? Si Nyabugogo. Nyabugogo. Kwari. None se hari ikintu ngiye kubabaza? Aho. Ko hari amafaranga nasanze bakuye kuri momo, ndayakuye. Amafaranga hari uzi PIN yawe? Barayizi, urayizi mama? Umutima Kuba yarayizi. tuyizi se bibashatse kuvuga? None se ninde muntu Telefone wayikura? wigeze uyiduha ryari? Apana kuvuga ngo watwitiye, apana guseka. Make Nari se? Sérieux we. 213. Inka yose. 200 y'amanyakenya. Y'amanyarwanda. 20K ni menshi eh. Ah, nari ndi kuvuga amashiringi 200, ntabwo ari 200,000, ntabwo ari. Numvaga ko ari 200 y'u Rwanda. 200,000. Ninde muntu wayatwaye? Yego. Uzi ku buryo waba uri gukeka ko ari twebwe? Uwo muntu nyine uzi ibintu kandi ni wowe. Ku buryo tutakubwira? Ku buryo nyine nahise ninde? 200. Nabyukiye hano, nta hantu nagiye. Telefone yari icaginze mu cyumba, kandi icyumba canje mukinjiramo uko mubonye. So, rero ninde wundi? Barakoze, ntabwo bazi PIN yanjye. Ninde wundi babatwaye? Amuka iyo pesa yose. Magana Oya, abiri. 213. Ndi sérieux kandi murabizi ko ntajya mbabwira. Na 13? Na 13. Kandi mwebwe uwakwitiza we ntabatwara 13? 13. Ahubwo wavuze bitatu. Ahubwo se urumva twayikiza gute tutakubwira? Hari ikintu None se ninde muntu muha aha ngaha uzi password? Ntawe. Twebwe njye ngenda. Nanjye ibya momo. Tuvuge barabizi. Noneho niba uvuga gutyo muri abo mugira ngo ni njyewe. Ni wewe muti watwitije. Urumva wowe uzi password, uzi gukoresha nanjye. Noneho igitangaza Telefone yanjye ntabwo bibamo se n'iki naba naguze 200,000 sinakibera. Ariko 200 nayo ni menshi. Menshi. Ese ni byo? Warebye neza ariko? Narebye. Wakongera ukareba. None se Ndareba ntabwo warebye nimero ngapi? Ntabwo warebye nimero. Nayirebye ahubwo mbona si n'iyawe. None niba atari iyiwe ni ihe? Uwayibye wese ashobora kuba yejeje kuri inshuti we. Wabona ari umu agent. Cyangwa ari babandi muza muja gufataho imyenda, ahantu muza muja imyenda. Natekereza ko rero ibaze ko nashatse no kubahamagara. Mbese iyo utuhamagariye hasi. Ntabwo yanyitabye. Oh, why? Jana no. Yongera uyipigiye, yongera uhamagare. Nayihamagaye ntiyanyitabye. Nyamara Mubivuge mana we, kuko reka nkubwire mutubwire nibitaba ibyo ngibyo kanyurasa n'amaguru bagera muri Kenya n'amaguru. Ariko iyi sohoka. We. Aho ukunda gusohora abantu. Ariko ni nka Aho mbasohoye. Aza agahabwa we akantu kose ni ugusohora yewe habe na abapanga. Ako n'abantu niyo wicaye. Ndicara se? Ntabwo aho nicara. No nyine. Murambura kwicara nje oya. Kuramwicaza mu wiwe. Mwana oya, ni ukuti Imana mubeseriye, reka mbabwire. Kwicaza mabuja. Afite jokes ukora kirerere mingi mama. Mba mbabwire, ni ukuti Imana umuntu waba watwara amafaranga abivuge hataragira igihinduka muri iyi nzu. Ntabivuga ibintu karenze noneho basi bivuga. Ntabwo ndacikinga kamera, murabizi ko mbwira kamera muri iyi nzu. By the way. That's why nyine nabanje kubabaza, mbanze mbabaze se ninde muntu wabafashe Aho telefone. kugira ngo ubaze wagiye guhita ubigira, wagiye guhita ubigira. Oya nyine reka nabanje kubabaza kugira ngo hatagira uwo mfata mbona ko ari umujura. Umujura. Kuko ibaze hari undi muntu wigeze kubikora ayakuramo, narabacitse sinamubwira. Ntabwo yohereje menshi, yohereje 10. Ndamubwira ntabwo n'ubundi sinkunda no gushira amafaranga kuri MoMo. Ahita afata telefone yanjye, yari azi password yanjye, ahita yohereza 10. Ndamubwira ati ndakubabariye kubera ko ntawe nubwo nigeze mubwira. Uwa hano nawe. Yari umushyitsi, yari umushyitsi. Umushyitsi gereye yoheje ifaranga. Ahubwo si umushyitsi uzi PIN. Ntabwo. Umva mbabwiye, umuntu umva mu kanya ngiye kwicara kuri computer ndebe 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 ndebe, ninsanga harimo umwe muri mwebwe. Ahubwo se wagiye kuyizana aka kanya tukareba. Ninsanga hari. Noneho tukamufatira hamwe twese turi hamwe, nibyo biri sawa. Se waje ari wowe wayatwaye. Ashobora kuba wenda yarenze n'igihugu. Uzi noneho aka ka 200 wari guhita udusohokana tukarya muri wa muceri n'agakoma, tugahita ducarira ku gaburushete muti hari ifaranga watwaye. Uwo muti. Noneho niwe uri gukekwa. None Biravugwa. Kuko niwe uzi. Biravugwa. Sha, usibye ko ntanayizi. Biranagaragara ko wibye, wiseka wibye. Yesu. Noneho usibye ko ejo najya gukura namba arenze 10,100. Shika. Yo Shika. gukura. Shika shika. Oya oya. Sushike. Oya, mwumva ukuntu ntanayibuka. Va. Mu gitondo sinzi ikintu wabigiye kurusha. Njye nishura iki? Nta kintu nishura cya 200. Ahubwo Oya, ntabwo nari nzi. ahubwo Oya, ni umusazi, ni umusazi. Njyewe- Ntabwo wishyuye amatike. Njyewe nishura. Ntabwo watwishyuriye Wenda tike. Uri mu karitasi uri kuza kudushinja undi wishyuye tike. Unayiba we. Ikintu kinatangaje, nanditse nimero kubera ko ari njye wari uyifite, ngiye gushyiramo password, nibukaga umubare umwe ndahita nyimuha. Yari yibagiwe cyangwa ari prank ari kubakorera. Yako. Ubwo si duteguza tukayikora neza. Neza. Iriya kamera. Urayibona. Ndayibonye. Yarayirabutse. So rero si wayizi hao watoto wa kuiba wanasema ni Kiswahili. Noneho ukuntu mwarimu bintu. Ni wowe uzimo. Ni wowe uzi. Twe ntabwo tuzi gukoresha Ni nawe uzi momo. password yawe. Password. Sha, kandi nta mu gitondo ntamubwiye. Azi umubare umwe. Anyoborera Ndi ku kwibuka password. itangizwa na kane nawe ikomeza. Kane. Asatangira n'uvuga. Ni imibare 5. Iba ari imibare 5, ariko yabonye kamwe konyine aba ariko anyohereza. Ntabwo nayibuka. Rero abantu baba bazi amapassword y'abana kurusha kohereza amafaranga. Turababujije. Ahubwo bayimbwiye. N'ubundi ga bagushinja. Noneho Uzayatware. bikajyanya. Noneho gaprank izoba ari iy'ubujura buri free. So. So rero nuko byari bigenze, nanjye kumubaza gusa numve ko yaba ayizi password yanjye, nsanze atayizi. That's good. Oh. Ubundi nta mpamvu yo kumenya password y'uwo Oya, muntu. Tugomba kuyimenya. Kugira ngo bigende bite? None Kugira ngo Ubwo ngiye gutaha nari kuba narabikokoye, noneho babona gukokora. Ni byiza rero ko turateka ibyiza hano, ni byiza ko mutaza password yawe, kandi si na byiza kumenya password y'umuntu kuko ni privacy. Rero Ariko bavandimwe, nta mpamvu yo kwitiza amafaranga bataguhaye. Si byo. Oya, sometimes it is necessary, kuko iyo usabye ifaranga ukazimwa ntacyo. Ngahe ntushaka password hasi, undi azayakabuka. Ayo noneho iyawe usenga gusa sinyimenye Ntayo. kuko nzakora. Ibafashe iyo kane. Nimbona urayimenya. Gufasha iyo ngiyo itangira. Nimbona urayimenya, nzokwamarirwa ku baje kamenya gusa wayimenye kwama bampindura. Usenge gusa azagera. Rero, please subscribe, share and comment. Turabakunda cyane aba D&D TV Show. Twizere ko mwatanga umwaka neza, ibi byose biri kugenda neza. Turabakunda rero, mugire ibihe byiza. Bye bye. Kubaka iwacu ni inshingano.